Kera habayeho umugabo akitwa Rutegaminsi. Uwo mugabo yari umutindi cyane, agatungwa no gutega inyamaswa zaguye mu mutego iyo yabaga yateze akazibona. Nuko bukeye bwaho Rutegaminsi ajya gutega, ageze mu ishyamba aratega, maze haza gufatwa impongo. Agiye kureba mu mutego asanga hafashwe impongo, impongo imubonye iramubwira iti: "Rutegaminsi rwategera, wantegura nturye kuko ko nanjye nazagutegurira nkakwishyura iyo neza yawe." Nuko Rutegaminsi arangije arayitegura, arayireka iragenda. Asiga yongeye gutega umutego arigendera. Hashize umwanya arongera agaruka kureba icyo umutego wafashe, ahageze asanga umutego waguyemo igitagangurirwa. Nuko kimubonye kiramubwira kiti: "Rutegaminsi rwategera, wantegura koko ko nanjye nzagutegurira imbere." Nuko Rutegaminsi aragitegura kiragenda, ariko asiga ateze umutego nanone arigendera. Agarutse kureba asanga haguyemo ifuku. Ifuku imubonye nayo iramusuhuza iti: "Rutegaminsi rwategera, uracyabaho?" Arayikiriza. Nuko irangije iramubwira iti: "Rero uko umugabo ateze niko ategura, wakwihanganya ukantegura irya none nanjye nkazakwitura iyo neza yawe." Arangije arayitegura, arayireka iragenda. Nuko arongera asiga ateze umutego ngo arebe ko hari icyo wafata, awusiga aho ngaho aragenda. Hashize umwanya arongera agaruka kureba icyo umutego wafashe, ahageze asanga hafashwe imbeba. Imbeba ikimukubita amaso iramubwira iti: "Rutegaminsi rwategera, wowe ukabyara, wowe ukagira Imana, wakwihanganya ukantegura ko nanjye nazagutegurira imbere hariya." Nuko Rutegaminsi arayitegereza, nayo arangije arayitegura, arayireka arigendera, asiga umutego aho ngaho. Nuko aragenda, bukeye bwaho agaruka kureba icyo umutego wafashe, agezeyo asanga hafashwe inyaga n'isazi. Bikimukubita amaso nabyo biramubwira iti: "Rutegaminsi rwategera, wowe kabyara we, wowe karama, wakwihanganya ukadutegurira natwe imbere hariya ko twazagutegurira koko." Nuko Rutegaminsi arabyumva, arangije arabitegura, nabyo arabireka biragenda. Arongera asiga ateze umutego arigendera. Haciye mwanya agaruka kureba icyo umutego wafashe, ahageze asanga hafashwe umuyaga n'inkuba. Nuko bikimukubita amaso nabyo biramutakambira, biramubwira iti: "Rwose Rutegaminsi, turakwinginze dutegura uyu munsi wa none, natwe tuzakurwanaho ubutaha." Nuko Rutegaminsi nabyo arabitegura birigendera, arongera asiga umutego aho ngaho aragenda. Rutegaminsi aza kuza kugaruka kureba icyo umutego wafashe, asanga hafashwe inzoka. Imubonye nayo iramwinginga cyane, iramubwira iti: "Ihangane rya none untegure, rwose nanjye nzakurwanaho mu gihe kizaza." Nuko Rutegaminsi nayo arayitegura irigendera. Ibisimba byose bihetuye kugwa mu mutego, Rutegaminsi bimaze kumuyobera aravuga ati: "Reka nongere ngerageze irya none ndebe icyo ndi bufate." Nuko asiga ateze umutego, bukeye asubiraho kujya kureba asanga Imana niyo yaguye mu mutego. Nuko irangije iramubwira iti: "Rutegaminsi we, ko nguteganiriza ibyiza imbere, wakwihanganya ukantegura." Nuko Rutegaminsi ntiyajijinganya, arangije arayitegura aragenda. Nuko aba aho ngaho Rutegaminsi, ibintu byo gutega biramuyobera, kuko yagiraga impuhwe nyinshi cyane, akananirwa kuba yagira icyo afata ngo akigumane aho ngaho. Nuko haciye iminsi Imana iramugendera, iramusura, iramubwira iti: "Rero Rutegaminsi, ndashaka kukwitura." Nuko irangije iramubwira iti: "Ngiye kuguha umugore, uzahurira nawe mu nzira, uzamusuhuze, numara kumusuhuza uzamufate umujyane mu rugo umutunge akubere umufasha, kandi ijambo azakubwira ryose uzaryemere." Nuko Imana nayo iragenda ibwira wa mukobwa iti: "Umunsi wahukanye akazaza kugucyura uzatahe." Uwo mukobwa yitwaga Nyiramana. Rutegaminsi rwategera arangije aragenda. Nuko haciye iminsi aza kuza kuva mu rugo agendagenda, ageze mu nzira ahahurira n'umukobwa mwiza cyane. Nuko aramusuhuza, arangije aramufata amujyana iwe aramurongora. Akangutse mu gitondo asanga yabaye umukire, ibintu byuzuye mu rugo n'abaja n'abagaragu. Abaye aho ngaho Rutegaminsi, hashize iminsi ajyana abagaragu be kureba inka ze zari zigishishije. Nuko bari mu nzira barimo bagenda, abona urugo rwiza cyane. Abaza abagaragu bati: "Hariya ni kwa nde?" Abagaragu baramusubiza bati: "Ni mu Kabira kaboshye." Nuko Rutegaminsi atwarwa n'ubwiza bw'urwo rugo, araboneza aragenda ajyayo. Ahageze ahasanga abakobwa batagira uko basa, barangije baramuyora bati: "Ntaho ujya, urarara aha ngaha." Bamufashe ku ngufu, Rutegaminsi kwigobotora biramuyobeye, baramugumanya. Nuko Rutegaminsi arwana nabo aranga. Abakobwa bati: "Mbese ubwo ni ugukunda gutaha gusa, ngo urasanga wa mugore wawe ufite umurizo?" Bati: "Kandi iyo ajya kuvuga umutsima aheza abagaragu akawuvugisha umurizo." We ntiyari abizi ko umugore we afite umurizo. Nuko abakobwa ntibamubeshyaga, niko yabigenzaga koko. Nuko Rutegaminsi arangije ahamara kabiri. Bukeye ataha iwe, asanga umugore we yarabimenye, baramuzimuriye. Rutegaminsi araceceka, n'umugore nawe ntiyakoma, bose baraceceka. Nuko bumaze kugoroba, umugore ajya kuvuga umutsima. Umugabo we aza yomboka, ararunguruka, abona umugore we avugisha umurizo umutsima, kandi koko yaheje abagaragu be. Nuko Rutegaminsi amaze kubibona yisubirira hanze. Bagiye kurya, umugabo yanga kurya. Nibwo abwiye umugore ati: "Ibyo bavuze nabyiboneye noneho." Ati: "Sinarya ibyavugishijwe umurizo." Nuko umugore aramubwira ati: "Uranteye da." Bararyamye, burakeye mu gitondo Rutegaminsi asanga ibintu byose byamutse n'umugore we yigendeye. Arangije arumirwa. Umugore we yari yagiye mu kuzimu. Umugabo arangije arabimenya. Nuko Rutegaminsi aragenda yicara ku nzira, ararira cyane, arananguka. Inyaga irahamusanga, iramubaza iti: "Ese urarizwa n'iki, Rutegaminsi?" Ayitekerereza ibyamubayeho byose uko byamugendekeye. Nuko inyaga iramubwira iti: "Ndagucukurira umwobo munini maze uwujyemo." Nuko inyaga ihera ubwo iracukura, umwobo umaze kuzura Rutegaminsi ajyamo, agera mu kuzimu. Nuko ahageze abona undi mwobo muremure cyane, arareba asanga hari urugo rutagira uko rusa. Abuze uko yahigeza, igitagangurirwa kiraza kiramusanga, kiramubaza kiti: "Rutegaminsi, ko wagorewe ahangaha, ngo ukorere iki?" Arakibwira ati: "Nabuze uko nagera muri ruriya rugo rwiza ruri hariya." Nuko igitagangurirwa kirangije kiramubwira kiti: "Reka nkwiture ineza wangiriye." Nuko kirambura ubudodo, arangije abumanukiraho, aragenda agerayo muri rwa rugo. Nuko urwo rugo rwari urwa sebukwe, ni naho umugore we yari yarahukaniye. Kwa sebukwe rero bagiye kubona babona Rutegaminsi arahingutse, barangije bibaza uko yahageze, bose birabayobera. Nuko Rutegaminsi amaze gutuza abwira sebukwe ati: "Narinje gucyura umugore wanjye." Sebukwe aramubwira ati: "Niba ushaka kujyana umukobwa wanjye, uramujyana ubanje kunkorera umurimo nkutuma, naho rero nukunanira ntabwo uzamujyana." Nuko barangije ariko bamuha indaro mu gikari, ajya kuryama. Bukeye bwaho sebukwe aramubwira ati: "Ino ducana imyase y'amabuye, fata iyi ntorezo dore nayityajije, maze ugende unyasirize urutare ruri hariya, unzanire inkwi kandi uzihambirize inzoka." Nuko Rutegaminsi arangije yenda intorezo aragenda, ariko agenda yibaza ukuntu ishoka iri bwase urutare n'ahantu ari buze gukura inzoka yo guhambiriza izo nkwi. Nuko arakomeza aragenda, ageze iruhande rw'urutare aricara yubika umutwe mu maguru, ibintu byari bimuyobeye. Agiye kubona abona Nkuba irakubise irahamusanze. Nuko irangije iramubaza iti: "Rutegaminsi, ko wubitse umutwe mu maguru, byakugendekeye bite?" Rutegaminsi ayitekerereza uko byamugendekeye, aramubwira ati: "None dore bampaye ishoka ngo njye kwasa urutare, nayobewe ukuntu ndi bubigenze. Iyi shoka ntabwo yakwasa urutare, kandi bambwiye ngo nyigarure idakubitse." Nuko inkuba irangije iramubwira iti: "Reka nkwiture ineza wangiriye." Iramubwira iti: "Egera hirya gatoya." Inkuba irakubita, irangije irarwasa, irarurangiza, nuko imyasi irambika hariya. Rutegaminsi arunda imyasi, arangije yibaza uko ari buyihambire, yibaza n'icyo ari buyihambirize sebukwe yamubwiye. Agiye kubona muri ako kanya akibaza gutyo, abona inzoka irahingutse, irangije iramubaza iti: "Mbese Rutegaminsi, ko mbona washobewe, byagenze bite?" Ayitekerereza byose, nuko irangije iramubwira iti: "Reka ndambarara ahangaha, urambikeho iyo myase, uhambire buhoro. Nujya gutura uze gutura gahoro kugira ngo nanjye mbone uko nigendera." Nuko Rutegaminsi arangije arahambira, arangije arikorera aragenda. Ahingutse kwa sebukwe atura za nkwi buhoro, nuko inzoka nayo icaho irigendera. Bari aho bose babibonye barumirwa, baratangara cyane, n'ishoka bayirebye basanga ntaho yakutse, nta n'aho yahangutse. Sebukwe arangije arongera aramubwira ati: "Rutegaminsi," ati, "genda uhinge ririya shyamba ryose, nurirangiza utongore maze hasigare intabire yonyine." Iryo shyamba ryari rinini cyane, rimaze umusozi wose. Nuko Rutegaminsi aragenda, ageze mu ishyamba nabwo aratangira aribaza ati: "Ariko nk'ubu ndagira nte koko? Ibu ngubu ni umugore gusa." Atangiye kwibaza uburyo azahinga iryo shyamba akarirangiza, inkuba irongera iragaruka, irangije irakubita, irambika ibiti byose hasi, irahingagura, iraharangiza. Umuyaga nawo uraza ujyana ibiti byose n'ibyatsi byose, ubijugunya kure, maze hasigara intabire itagira uko isa. Rutegaminsi arazamuka, ageze kwa sebukwe ababwira ko arangije ubuhinge bwose. Nuko baramanuka bajya kureba, bagezeyo barareba barumirwa nanone, bati: "Uriya muntu amaherezo natwe araturimbura." Baramutangarira bati: "Nagende niwe mushobozi." Nuko baragenda, bageze mu rugo bamushakira inzoga y'ubuki, bashyiramo uburozi, bashaka kugira ngo noneho bamwice, kuko babonaga nta kindi kintu bamukorera. Ibyo bamuhaga gukora byose babonaga ko Rutegaminsi abishobora mu kanya gatoya. Nuko mu gihe barimo bategura inzoga, imbeba iba yabibonye, irangije iragenda isanga Rutegaminsi, iramubwira iti: "Uramenye inzoga y'ubuki baguha ntuyinywe, irimo uburozi bwo kukwica." Nuko mu kanya gato abagaragu baba baraje, bamuzanira inzoga mu gicuma, arangije yanga kuyinywa, arababwira ati: "Ntabwo nywa inzoga y'ubuki." Nuko birabababaza cyane, baravuga bati: "Uyu muvuna muheto koko tuzamukizwa n'iki? Tuzamugira gute?" Bari babuze icyo bakora Rutegaminsi, ibyo bamugeragereshaga byose byari bibayobeye. Nuko babonye atayinyoye ngo apfe, bamwigira ubundi bwenge. Nuko bumaze kwira baramubwira bati: "Genda uryame mu ndaro yawe, ariko ntukinge, turagukingira." Rutegaminsi aragenda araryama, barangije bakingira imbere. Ubwo bari bafite gahunda yo kugira ngo baze kumutwikira mu nzu. Nuko imbere irazibwira Rutegaminsi iti: "Bavuze ko bari bugutwikire mu nzu, maze ariko simfite uko ngira." Nuko muri ako kanya inyaga birahingutse, irangije iravuga iti: "Reka ducukure umwobo kugira ngo tuze kubona aze kuza kubona aho yihisha." Inyaga igiyeho iracukuye, umwobo irawujuje. Nuko bigeze nijoro ifuku nayo iba yahageze, barafatanya baracukura, nuko bihinguka ku musozi wo hakurya yaho. Bigeze mu gicuku rero, b'abagaragu baraza, inzu barayikongeza. Rutegaminsi aryamye, agiye kumva yumva imyotsi imusanze aho yari aryamye, niko kwirukanka aragenda yicokeza muri wa mwobo ifuku n'inyaga byari byacukuye. Nuko awunyuramo, arangije ahinguka hirya ku musozi, akira atyo. Bugiye gucya akavura karagwa gahise. Rutegaminsi arongera asubirayo, aragenda ashyira ikirago mu itongo, arasasa, araryama. Nuko bukeye mu gitondo bazindutse bagiye kureba ko Rutegaminsi yari yahiriye mu nzu, bagezeyo basanga indaro yose yahiye. Bati: "Mbe Rutegaminsi, iyi nzu yatwitswe nande?" Arangije arabasubiza ati: "Yemwe," ati, "nanjye ntabwo mbizi, nanjye nabibonye uku nguku, numvise igurumana." Bati: "Bite se ko utahiriyemo?" Ati: "Nashyaga ndora he?" Mugira ngo ndi igicucu? Nuko sebukwe ntiyashirwa. Nabwo abibwiye abagaragu, ati: "Abakobwa banjye ni benshi kandi bose barasa." Arangije arababwira ati: "Nzamuhisha umugore we, maze nzarebe yuko azamumenya akamukura mu bandi." Nuko isazi nayo iba yaritaye mu gutwi, yabyumvise, ibirurutse iragiye no kuri Rutegaminsi, imugwa ku gutwi. Irangije iramubwira iti: "Wihorere, nzabikurangiriza. Nibaza n'abakobwa ngo uhitemo uwawe, uzarebe uwo nzagwa ku gahanga akihungura, uwo niwe azaba ari umugore wawe." Bukeye rero abakobwa barabategura, barangije barabazana. Nuko babwira Rutegaminsi bati: "Ngwino ujye gukura umugore wawe hagati ya bariya bakobwa bose." Nuko abakobwa bageze hanze bose baritondeka ku murongo, isazi iragenda igwa ku gahanga k'umugore we. Nuko Rutegaminsi aba yabibonye, umugore yihungura amureba. Arangije ahita avuga ati: "Uwanjye namubonye." Aragenda amukoraho. Nuko barangije barumirwa, baratangara cyane, baramubwira bati: "Ngaho genda utahe ujye iwawe, ejo umugore wawe nawe azaza." Nuko baramuherekeza, bamusezeraho, basubira imuhira. Amaze gutirimuka, igitagangurirwa kirongera kirambura urudodo, arongera arurira, arataha asubira iwe. Nuko bwije nijoro araryama arasinzira. Bukeye yicuye, asanga umugore we yaje aherekejwe n'abagaragu n'inka n'inyana zazo zabira. Nuko Rutegaminsi Imana irongera imusubiza ibintu bye byose, yongera gukira bitambutse cyane uko yari ameze mbere. Si njye wahera nkahera umugani.